None se manya, ubu tuvugana nese ubwo ayo mafaranga yo yakoreye, ubundi undi wakwiru ntago najya nirwana nawe, ese ubwo bikumariye? Ariko ubundi kamubaza, ubundi ibyo birakureba? Birandebana cyane. Bikureba. Bigisha yuko umuntu akwiriye kuba ijisho rya mugenzi we. Urwo rwagwa ninjye nakarunyoye. Manyanga, ndi kubona nangwa manya. We urinde uvuga ngo manyanga, we urinde. Bamwita Mike. Kwira izuba urimo urasinda. Izuba riri hehe? Izuba riri? Asi ibi bintu uzibona uzabishobora ko? Nta zuba. Ariko hama umugore arifasha, aragutegereje, ari uri ku icupa wasinze kwira izuba. Izuba riri hehe? Izuba, nta zuba, nta izuba ntaryo. Haja baraje, umugore wawe bamukubita akabukeke, urimo kureba ugaramye uri aho uri kumangama. Aya umugore se, umugore ari mu rugo ntaba. Genda ujye kureba. Amafaranga ni njyewe uba wayakoreye. Umva se. Kunywa akantu ni njyewe amafaranga wayakoreye. Amafaranga umuntu yakoreye agomba no kuyarya, akanasengera n'abashuti be n'amaniga ye, akaganira. Oh, Genda ujye kureba umugore. Umva se, buriya we nta n'ibyo uzi, wowe uramangamanga gatoya, umugore baramutwara. Ntawe umujyana, umugore ni uwanjye. Nakubwira. Umugore ni uwanjye. Nakubwira iki? Amafaranga ni njye uba wayakoreye. Oya. Gusa icyo nakubwira, inzoga uzibone kwira izuba, urifata ugasinda ku manywa y'ihangu koko? Oya, tubwizanye ukuri. Amanywa nta kibazo. Sha, ndaje mu gutwara, urimo kumangamanga kandi ni mu gutwara, do urasiga uri mu bishanga, do. Hapi. Komeza ufate umugore wawe. N'abatari weho sha, n'abatari weho barabigerageje. Manyanga, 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 jaje ewa kumenya ndari kukureba neza, ni wowe nawe. N'abatari weho barabigerageje, na nuza na wa mugabo utuye hajya hejuru ku mpinga bita Nzapfuruhe, nawe yarabigerageje. Nawe uzi ariko ari inyungu yigeze akuramo gusa. Reka ibyo byose bizatuma imbwa nta n'ikintu kizima uzakuramo. Imbwa, imbwa sha, imbwa ni weho sha, imbwa ni weho. Ah. Usigaye bavuga ngo twe tutanywa inzoga dawe twewemo. Se ubundi sha, kamubaza, ari njye nawe ko njye ninywereye akantu nakaguze yanjye, weho ari njye nawe ubu urimo urandeba neza? Ah. Ndimo ndakureba, humura mwana. Ah. Umuntu muzima muri njye nawe ushyize mu nyurabwenge, urabona umuzima ni nde? Kosha, nikosha manya, manyanga, ibyo bintu ugenda ufite mu muhanda ni? Wewe wita Munyanga. Kandi sha. Ninde unyita Manyanga? Ndimo kukubaza urwo rwagwa rukwiye, zana ndebe, zana ndebe. Wabwo naruguza yanjye unyakurwagwa. Ese kuki kiri kugenda gifite amayoga mu nzira? Urumva nta kibazo ufite? Enda va hano, enda va hano utagwa, enda utara hano utagwa, hagarara aha ngaha kubarawe. None se manya, kuri kugenda mu muhanda nkaho nta cyabaye? None ni iki cyabaye? Njyewe Hagarara ariko ukomere, sibyo muba mwanyoye n'ibi? Nakoreye amafaranga. Naha muhera munarushya leta. Amafaranga nayakoreye. Nyuma yo kuyakorera bivuga kuyarya. Nayakoreye. Ngura urwawa, ndugura amafaranga yanjye. Yego, ibyo ndabyumva, icyo ni kimwe. Ibi ibikiri kumbaza? Ndi kukubaza nti ibyabaye wabimenye? Icyo byabaye? Icyo byabaye? Genda. Ni ibiki? Genda. None ni ibiki byabaye? Ese sha, buriya bariya abana banyu mwumva muzabareresha? Abana se, abana urabashinzwe ko mba nakoreye amafaranga yanjye, wumva? N'ayanjye. Nimba hariho ibintu bimbabaje, n'ibi birimo. Birakubabaje? Ugira umugore wawe. Ibyo Umugore wawe nawe dore yacurangutse hepfo aho. Ah, ibyo ntabwo bikureba, ntabwo bikureba. Amafaranga niba yakoreye. Ziriya nzana zanyu nazo dore nazo ziracurikiranye hariya, nazo umudari wazinaniye. Abana mba nakoreye amafaranga, twabahahiye. Buriya se, buriya niko? Abariye, nta mwana n'umwe. Si ibintu mwamye, kuki batabifunga? None se manya, ubu tuvugana nese ubwo ayo mafaranga yo yakoreye, ubundi undi wakwiru ntabwo najyanirwa na nawe, nese ubwo bikumariye? Ariko ubundi kamubaza, ubundi ibyo birakureba? Birandebana cyane. Bikureba. Batwigisha yuko umuntu atumye ku jisho rya mugenzi we, urwo rwagwa ninjye nakarunyoye. Kuki wumva akabiba? Si ubwo ntibakonoje, hari ikintu wasigaranye? Si ubwo ntibakunyuzemo? Ubwo se ejo imvura nizindukira ku muryango uzabigira ute? Mu rugo Imana narateguye sha, mu rugo nagenda ubu ngubu, ugenda urebe mu rugo. Ariko wasanga ibyo bikapu ariho washyize imihahano. Gusa simbizi. Nawe ukaba wumva yuko yewe niba nakoreye amafaranga nagenda nta n'akantu mfite mwana ushyiriye chérie. Chérie urendera wacurangutse hepfo hari. Ntabwo ugeze. Ahubwo reka nkugire inama, genda ujya kumwegura. Mwegura se? Njya chérie wanjye ahari, urumva? Ubu rero muri rusange ubu ababyeyi cyakora babyara nabi. Igikoma baruhaye nyoko, ati yaraje arambwira ati: "Rapfuye uruhe, ngwino undebere." Ati: "Noneho mbyaye n'agahungu." Dore kujya gukingiza, ubwo bamujyanaga imbere, agenda imbere atazi ko azavamo ikirungo cye. Yewe. Ubwo se nawe uranze kuvuga ngo nawe urambuye ko nawe? Kukuvuma gusa. Ubundi wowe urutwa n'uwapfuye bikagira n'inzira. Cyane. Urabona bibareba sha. Tujye tureba ibitureba. Urabona bibareba. Ubundi ubu nkawe umpagaritse hano kuri uru ruzuba, umpagarika hano. Ese manya, iri ni izuba? None atari izuba, nta zuba uri kumva wewe? Ni mu gihe. Nta zuba uri kumva. Icyo gitwe gusa, ukuntu ufite igitwe cyiza, ariko ubwenge bwo ni ntabwo. Umutwe urimo ubwenge. Niba njyewe umuntu w'umugabo kuko izina bita Manya aba nabashije kuyakorera, yigurira akantu, none gute umbwira ngo umutwe nta bwenge ufite? Umva rero manyanga, ndabona nta kintu naba nanjye ngufashije, naba meze nkawe gusa. Ikigaragara cyo, reka nze mpamagare mudugudu mubwire, kuko biriya byana nta bigiye gukungumukira hariya. Ugeze ngo kuko natwe batujyanana. Ugeze ngo iki? Ngo nde? Mudugudu. Nahamagara se mudugudu, mudugudu? Reka nze, ariko hari ubwo musanga ari haraguru kwa Vivian. Mudugudu akankora heti yari muri karitsiye baranzi. Ko byarangiye. Manya. Iyo utigiriye karitsiye impuhwe, baranzi. Uzagirira umugore wawe n'abana wabyaye nawe ntabwo ubagirira impuhwe. Ariko reka nkubaze. Ubundi urinda urugo rwanjye ntarwo ushinzwe. Umugore ni uwanjye. No. Abana ni abanjye. Yego, ndakumva. Urumva? Naguteze amatwi. Abana ni njyewe ugomba kwita. Ibyo ngibyo rero ntibikureba, ibyo ngibyo byikoreye. Bive mu nzira. Byihorere. Reka ngukurire agahukunyo rero. Urabona kwirwa nkina nawe muri uyu muhanda wa Mugare, hano hantu turanahatinze, n'abahatubona bavuga yuko turi n'abasazi. Genda, genda urohana n'iriya habara ryawe ngo ni umugore, kuko hashatse manuka viki. Viki, genda. Genda nyara sha, kari nkongera kukubona mu muhanda uraserera. Hey, Jesus Christ of Nazareth.